muraho neza mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana imigisha ituruka ku Mana ibagereho. Ijambo rimuhirwa uyu munsi tukaba tugiye gukomeza tuganira ku giheburayo. Nk'uko mubyibuka neza tumaze kubona inyuguti ya Aleph, Bet, Gimo, Dalet. Uyu munsi tukaba tugiye kureba He. Reka nandike hano izo tumaze kureba, izo tumaze kubona. Tumaze kubona Aleph, Bet, Gimo, Dalet. Uyu munsi tukaba tugiye kureba He. Niba mubyibuka neza, Aleph ihagarara Imana, umutwe, umuyobozi, cyangwa umupapa, nk'umubyeyi. Bet yerekana inzu, Gimo ubusabane, Dalet ikerekana umuryango, Hey nkuko mubibona ni Dalet ifite akaguru, bikaba byerekana nk'akaguru kagenda gasanga umuryango, akaguru gasanga umuryango, bikaba byerekana imbaraga zo gutanga no guhabwa. Iyo utanze urahabwa. Hey rero ikaba yerekana imbaraga z'Imana bigendeye ku mwuka w'Imana. Katumaze tuyandike, yandikwa itya Hey, Hey, cyangwa se wayandika Hey nka Hey yo gusuzanya mu Cyongereza, ariko mu giheburayo yandikwa itya Hey, Hey. Umwuka w'Imana rero ariwo Ruach mu giheburayo, wandikwa gutya Ruach. Ruach, umwuka wera, akaba ari ingufu z'Imana zigaragarira mu mwuka wera, gutanga no kwakira. Hey ifite umubare uyiranga ihagarariye 5. Ariho tubonera ubugingo. So or Nefesh mu giheburayo, Nefesh ariyo tuvuge mu Cyongereza so Nefesh, Nefesh, Nefesh. Ntabwo rero twarangiza kuvuga iyi nyuguti ya Hey tutavuze ku izina ry'Imana. Izina ry'Imana uko turizi ni gutya byandikwa Yehowa, Ya, Hu, Yahuwa. izina ry'Imana.
iziri ni izina ry'Imana. Nk'uko tubizi, hari imbaraga mu izina ry'Imana. Izina ry'Imana ryo riduha imbaraga zidukomeza mu mwuka, tukaba abana b'Imana, tugasoma ijambo, tukaryumva neza, tukerekwa, tugasobanukirwa. Nk'uko mubyibuka, nkwereke akantu kagaragaza ko Imana ifite imbaraga zikomeye. Uribuka neza Abrahamu na Sara, mbere Imana itarabagiraho umugambi, ntabwo inyuguti ya he yari irimo mu mazina yabo. Urabona kuva Imana yarashyize he mu mazina ya Abraham na Sara, nibwo bahise bagira umugisha n'imbaraga. Hari impamvu rero ituma mu izina ry'Imana harimo he ebyiri, kubera umwuka w'Imana n'imbaraga z'Imana zidushoboza. Nicyo bituma tubona ko mu izina ry'Imana harimo imbaraga n'ubugingo budukomeza, kugira ngo dukomeze twamamaze izina ry'Imana uko dushoboye kose, ntacyo twishisha, ntacyo twikanga, kuko tuzi ko Imana dukorera iri hejuru ya byose. Ntugire ubwoba rero, soma ijambo ryawe, ukomeze urisakaze hirya no hino. Nkaba mbashimiye rero kuba mwongeye kuza kudusura kuri channel. Mukomeze musangize bagenzi banyu, ahasigaye Imana ibane namwe kandi imigisha ku Mana ibagereho. Amen.